Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Reka amaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo, wajye bakakogosha ukaza. Umwaka mushya. Umwaka mushya. Tugende hehe? Kuri gare ya Nyanza handi bigishirizaga imodoka, niho nshaka kujya kuyigira nanjye, ndashaka kujya kwiga imodoka. Ni nk'5,000 byonyine. Umva nkubwire, ndaguha inote y'3,000. Nako hariya ni hafi, ni hafi ntago. Bite cyane se ko uhagaritse moto? Kandi bisa nkaho ni Nyanza. Ariko ibisaza by'iki gihe byabaye iki? Tubwira no bitatu n'ahangaha bigarukira. Moto ntabwo ndi bukwishyure none, ubu bisa nkaho ni Nyanza. Uvuze. Oh my God. Ndavuze ngo ntabwo nkwishyura. Umupira wa gisaza we. Nari narihanye kwica, ariko kuri lisansi yanjye roho yawe ndayigurisha mu PS. Abamotari mwabaye mute? Siko watuma ngewe nkuhereza miliyoni? Reka nze nkwereke sha. Ariko kuki Izi nizo miliyoni umbwiye? Mota, ni ukuri ngewe mfite umuti w'ikibazo rwose, ntabwo kubyakagenze. Amaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ariko se mwebwe vira kuri moto, vira kuri moto. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Ba iPhone user. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Reka nkubwire rero. Amaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo, wajye bakakogosha ukasubira iwanyu. Ushaka no kunyambura, ushaka ngera no kunyambura. Ushaka kunyambura ngera? Bimeze bite moto? Umugabo ashaka kubasambana. Moto wandetse. Moto wigaguje kunyambura njyewe. Wigaguje kunyambura wagiye gukura amafaranga. Wigaguje kunyambura uyu aka kantu nako wakagutwara. Moto rwose mbabarira rwose. Ngiye kuba nicaye kuri moto yawe, siyo mpamvu wangura ibintu byose, moto yawe nawe natwaye. Bimeze bite? Angutware sawa. Wagiye. bwonko bwe. Ntawe iwacu, nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Reka mbwire rero. Tugende. Siko mbona kugenda ari imyenda n'ingofero. Iyi myenda isoko. Imyenda ngiri ku isoko. Kugenda naba nanabyihoreye. Ni cyangwe wakinuwe. Ni cyangwe. Moto we turagura wigira ikibazo. How are you? Reka mbanze. Nkigere. Urabona ari fresh. N'akagofero. Nta nusu ufite ngo nirebe. Ndabona ari ruzungu. Ni 7000. Ariko reka mbanze nihagarike. Gumyanka ngo ndindiye motari bwaba ari ubugore. Tware casque. Tuzahure ngaruka kabisa. Yambwa nsize hano sigiye. Buriya kasike yanjye arayitwaye na telefone nayo arayitwaye. Data we. Ese ndabigenza nese kumana. Imbwa se yagezeho aha ngaha gute? Bereza imyenda yanjye wa kigoryi. Bereza imyenda yanjye. Imyenda yanjye. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi ukaba uri hano i Kigali, nkaba mbona umeze nkazo wagiye bakakogosha ukasubira iwanyu. Wakumvisha ibyo bwasigaba. Wakumvisha tuzanturiwe umeze nk'imisore. Natakambara wa gicucu. Kubera kintu magaze hejuru n'agatuza wagira ngo ni imisore. Je kone imyenda yanjye wayikoreye. Imyenda yanjye wayikoreye. Ndakwica. Imyenda yanjye wayikoreye. Nyumva umbwire. Kumbe numeze nk'imisure ivuye konera umuturage bite byawe. Icyo kibazo. Njye ngufata imyenda yanjye bayibye urayimba. Nyine umva umbwire. Bro, niba ari niyawe buretse ahubwo reka nkugurishe. Ndimo ndayicuruza. Ahubwo umva ukuntu imeze. Reka nyikugurishe n'ubundi nayo ndimo ndayigurisha. Ubundi igihe nsanzwe nambika abasitari nkama. Aha. Banza wirebe. Na telefone ufite? Urayima nayo. Wari uyifite nayo urayima. Buretse. Aha. Reba buryo uri muri vibe. Irebe. Reba buryo uri muri vibe. Iyo ukuntu imeze. Tuza. Ngwino tugende gwe ikindi cyangwa ngenda kwambika. Wowe wamvunye. Ndakwambika. Wamvunye wowe. Ndakwambika bro. Ndakwambika. Ase ni bande basanzwe bakwambika mwana. Tugende ujye kunyamba. Tugende. Ngwino nkwambike. Wewe nakubwiye ngo ndakwambika. Ndakwambika mwana. Ndakwambika. Reba. Aka gatishe turakagura se. Mu mazi. Wakintu hariho n'urwasa rw'inkuba. Uru n'urwasa rw'inkuba mwana. Warubonye? Acana telefone wakintu. Mu mazi. Tugenda gasi. Inemi TV. Tugenda gasi. Inemi TV urayi. Waribonye? Ngaho iyi t-shirt. Iyi t-shirt iri isa nk'iyanjye mwana. Hakisa nk'iyawe yanditseho wowe mwana. Ahubwo shaka ibindi bintu wari wantwaye. Na kasike mwana. Je na kasike ndakubwira. Ndi umumotari bro. Ndi umumotari nuko isanzwe iparitse hari. Ndi umumotari mwana. Ndi umumotari mwana. Wanyweriye tabi. Nyine wanyibye cash. Umva It was at this moment that he knew he fucked up. Na moto nawe urayimba. It was at this moment that he knew he fucked up. Turabara.